Ko nasambanyije ku gahato, kari njye barongora. Suwe. Ninjye babikorera. Feriyeri nakubye baraziturikije cyo nukura nambaye pampa. Umva, hari umugabo unyikondeje undi amuha amafaranga, ubu nsigaye nywa ibinini we. Urumva ugabanye ibyubyure kuko naze kwakiriza. Suwe. Abapfuye barihuse, abapfuye barihuse pe. Bazima barapfa abantu Reba. Yesu we. Yes, reka nizere ko mumeze neza mwe muherereye mu mpande z'isi zigiye zitandukanye. Reka nsuhuze abantu baherereye mu mujyi wa Kigali, reka nsuhuze abantu baherereye mu mujyi wa Bujumbura, reka nsuhuze abantu baherereye mu mpande z'isi zigiye zitandukanye. Nk'uko bisanzwe muri kumwe na Intwari Didier Canye, unyite homba homboka, uwahombye yahombye nyina. Reka mbanze nshimire abantu bakoze commentaire muduha ibitekerezo ati uyu munsi bimeze uku, muraba icyo muhindura. Reka mbanze nsuhuze abantu baherereye muri Amerika, Canada n'Uburayi bwose. Reka nsuhuze abantu baherereye Kamerama, uzi ko hari umuntu aherereye Vietnam, nawe ndamusuhuje, aratwandikiye, nawe ndamusuhuje, ndamupopereye aho ari hose. Imana ibashe kugira iki, ibashe kumuha ikimukwiriye. Reka mbanze nihanganishe abantu baba bari mu bibazo hirya no hino, mwihangane. Uyu munsi bishobora kuba bimeze nabi, ako ejo bikamera neza, niko isaha y'Imana itaragera. Imbere ya kamera ndi kumwe n'abakobwa, reka mbanze ndabasuhuza. Umeze neza? Amakuru yawe? Kumbe ngo nta kamudu ufise se kandi? Akarahari. Umeze gute? Shangiye ntabwo meze neza. Ntabwo umeze neza, birumvikana. Uza kumpamagara warambwiye ngo ndifuza guhura n'uyu mukobwa. Uyu mukobwa ngo unabahujije, uno munsi ari imbere yawe. Gira ikintu umubwira. Umva wa mukobwa we, ntabwo nkwanga nziwe. Umugabo wanjye wamugize ibiki? Wamugize ibiki? Inshinzi njyewe Divine. Umugabo wanjye wamugize ibiki? Oya. Njyewe ndashaka Inshinzi njyewe Divine. kumenya. Wowe Divine uri inshinzi. Nanjye nawe inshinzi ni. Ni wowe ufata abagabo b'abandi ukabaroga. Umva mada, n'ikindi gihe uzige kubaho uri umugore ufite umugabo utuje, sibyo? Ntukajye wihenura ngo wihenure ku bantu ufite umugabo, ugende wirata, byose byarangira muri zeru. Kumva neza, utongera no kunyita. Niba warabuze umugabo se, ni ngombwa ngo ujye kuba abandi ubaroge? Ntabwo nabuze umugabo. None ubwo utabuze ni Bincanze. Ndakubabaje kubera ko wirata. Namaze Ubyumva ngomba neza? kwirata. Narakubabaje Iyo ufite rero. icyo urata urakirata. Narakubabaje rero. Ni gute- Ngakomeza umurate. None se Oya, reka komeza. nkubwire. Rero se ubundi murapfa iki? Murije ko Komeza. ko mwanjijishije, ntazi icyo muriko muravuga. Jewe n'ubu ngubu sinzi icyo ariko muravuga. Ntiyabaye umugore, ntiyabaye umugore. Uyu mukobwa Ongera wiyemere. Yego. Ongera wiyamamure. Yego. Bazamumuta. Ese uwo mugabo wawe ninde uri kubavuga ngo barotse? Ni matsiko. Yego, ko Imana y'u Rwanda. Amatsiko, uriya ni umugabo ubu. Matsiko ni wamuroze Matsiko? Ubundi uriya ni umugabo. Mani njye rero nta nubwo nanamuroze pe. Ntabwo ari njye wamuroze. Reba ukuntu Mani, byagenze. ntumenyere. Oya. Oya, mwigwana, mwigwana. Reka tubanze tuganire, oya, reka tubanze tuganire, reka. Mada, sije nakwihamagariye nje guhuza n'uyu nguyu, reka banze duhe ukuri kugira ngo utahane ukuri kuzuye. Yego. Ah, uyu mugore mani ni umuntu uba wishyize hejuru, yiyemeye, yumva arenze. Gafite umugabo urenze. Matsiko uriya ni umugabo ubundi. Njye nta nubwo nanjye wabikoze, njye nabiganirije umubebi w'umushuti wanjye. Arambwira ati mani ntakagire ubwakazi y'umugore ikumenyera, urumva? Sinzi ibintu yamukoreye, mbona Amatsiko yabaye umugore. Yari yabimbwiye ngo azabimukorera ngo abe umugore. Ese Njye ntabwo mbizi. uwo mukobwa abiganirije apfa iki na Matsiko kugira ngo amukorere bijya bintu Kandi byose? njye naramubwiye agahinda afite ko uyu mugore anyiyemeraho. Ako se mwiyemera? None se Njye yampaye nyine akarira. mwiyemeraho. Mucyo tugenda tuganira buke buke. Oya, nabyo None se ukuntu ubwo ngubwo mwiyemeraho. yakwiyemeraho musangiye iki, muhujwe n'iki? Mwiyemeraho gute? Oya, Ari uyu uko abantu mugore babona umuntu turaturanye. yiyemereye neza bakagira Turaturanye, tuba mu gipangu kimwe. Njye rero aba ari kwishongora, yigira umuntu urenze, yirata, akajya aho bateramo isitori imana, akazamura ngo abantu batagira abagabo ngo reka reka, ntabwo nkunda agasuzuguro. None se mada, hari ikintu ubundi mwanjijishije n'abantu banje mwabajijishije, ntituzi ibyo duke twahera duhanura kimwe tugira n'inama umuntu. Ese ikintu nyamukuru mupfa ni icyahe? Oya, nambwira ukuntu ngiye niyemera gute? Nyemeraho. Nyine mwiyemeraho gute? Gute bisobanura? Bisobanure nyine ukuntu mwiyemeraho. Mana yanjye. Uba wiri kwiyemera ngo abantu batagira abagabo babayeho gute? Uriya ni umugabo ubundi wajya no mu nzira ukarara. Atari umugabo, kuki wamutayeho? Je rero bino bintu sinumva ukuntu nanabisohotse. Nabikoze ngira ngo nkubabaze bamani. Ubundi we gute umpamagara ngo nze guhura n'iyi bitch? Eh? Gute Ngo washakaga umpamagara? Yesu we, ako ubundi kamera, ibintu biri mu biki? Aba bantu bari mu bikira. Kamera si urabishaka? Ako muje gukina inkinamico hano hantu. Ko tukorera kuri kamera. Washakaga kumbabariza. Ubundi ni Mana yanjye, wese ubundi banze uke tubanze tuganire. Oya, nambwire. Mana yanjye. Ndamwica. Ubundi se kandi ko mbona mwe murashwana mupfa ubusa, ubundi umugabo mupfa ni matsiko koko byanyabyo? Ni matsiko, ni matsiko. Ese muko wenda kujya ego tumve ngo wamurogesheje, ese kumurogesha ushaka gushika kuki, ushaka kugera hehe? Ndagira ngo mbabaze yishinzi y'umugore. Umbabaza ibiki? Umbabaza ibiki? Washaka kugera Mana yanjye we. Washaka kugera Inshinzi y'umugore na uri inshinzi n'uyu yari inshinzi, mana y'ikigo. Njyewe ndashaka uyu mugore kumukubita. Yagiye kuguhuruza. Oya, mwirwana, mwirwana, mwirwana. Kuguhuruza kuzana kugira Ubu nagutsapura. Oya, ni wowe shinzi, Ukamenyera. ni wowe shinzi. Si umu Yesu we, Yesu we. Yewe. Yesu we, kamera, ibintu ubundi mwareka kurwana tubanze tukaganira, ubundi Turaganira ibiki? We wamamagaye ngo nze ngo ndwane n'uyu mukobwa. Mana yanjye, mana yanjye, mwinyica we, mwinyica. Akubundi bano bantu uzi ko ryari ibintu ari intambara sigaye mbona mwino minsi nkazihorera. Ni wowe wayihamagaye. Je ntabwo ndi bubateranure mwebwe, ntabwo ndi bubateranure. Unyambike. Mwandika ubusa Yesu kuri we. kamera. Matsi. Mwandika ubusa kuri Ubundi matsiko koko namuhamagara akaza agateranura n'intambara y'umugore wiwe, mana yanjye. Mwandika ubusa kuri Mana yanje, jewe ntabwo napfa kubiteranura, ntabwo yabaga wewe, jewe ntabwo ndi buteranure n'umugore n'umugore. Mwandika ubusa. Aro, ubundi matsi, bimeze bite? Hano hari abagore bawe kandi barimo baricana, izi ntambara ntugomba kuziteranura. Eh? Umva, fata akamoto vuba vuba uze hano Igikondo, ni hano twibereye hahandi twari twakora ikiganiro cya mbere. Ubundi je muranshingiye simunganye imbaraga, eh? Ubundi muba muri ko murapfa iki? Matsi, nyana nyaruka, banguka, banguka, banguka. Ubundi je murampora iki? Sawa sawa. Bikwereka. Mana yanje, mana yanje, mwese ubu mva muko, reka tubanze tuganire, reka tubanze tuganire. Ubundi muko murambikana ubusa kuri kamera mushaka ibiki? Ubundi mwe ubona ufise imbaraga, ubundi buno muko gashaka iki? Ushaka gukubita? Wamamagaye nze Mana guhura yanje, n'uyu nguyu. mana yanje, ubundi mama. Bakubitane njyewe, bakubitane mwese. Ubundi ufite ikibazo nyabaki? Ubundi ufite ikibazo nyabaki? Ufite ikibazo nyabaki? Wamamagaye guhura n'imbwa akazi. None se ubu ngubu urakajwe n'iki? Ubundi urakajwe n'iki? Bimbwire. Mana Njyewe. yanjye, ubundi urakajwe n'iki? Bimbwire mbere. Eh? Ubundi urakajwe n'iki? Hano mumbabarire, kamera, amazina ntambara nta kuntu aziteranura zino. Izi ntabwo naziteranura pe. Hanze tuganire, ubundi wave nkweto, tubanze tuganire. Reka tubanze tuganire. Ngwino nkuze tubanze ndakuganira. Ngwino ndakuganirize gatoya. Ubundi bimeze bite, amakuru yawe? Njye urajya kumuzanira ibicu njyewe umbaze. Ntabwo ari ibici, ubwo bwo ati uyu mugore mugenzi wanje umumuza kugira ngo tubike. Uranyine urampamagara kugira ngo njye mvugane ikintu. Eh? Reka mbanze nkuganirizeho gatoya, banze humeke, banze humeke. Humeka. Mpumeka ibiki ariko Mana mani? yanjye, mana yanjye. Ubundi kamera wawe. Ubundi matsiko ko katanyaruka, banze Sobanurira ariko. Ibiki? Sobanura impamvu wagiye ku Mazi, ubundi wari uri hehe ko bari abagore bawe ko Sobanurira ariko. ngabo bakomeje kurwana, bakomeje kurwana. Murimo gupfa, Mana yanjye, ibintu ntabwo nabiterana. Mwemeze. Umata uranshaka he? Nose uranshaka he? Ibi ni ibiki? Asaka kama imakambo mami, imakambo. Nani se njyewe ujya kuneza? Mana yanjye, kamera, ibi bintu wowe nababigwanya gute? Bino bintu nababiterana gute? Mana yanjye, Yesu we, Yesu we. Mwana mwana se mwana. Ubundi jyana. Nawe se mbakubita rimwe. Ubundi matsi, yageze, reka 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 reka. Ubundi muri mu biki? Ubundi muri mu biki? Warakinga mukubita. Ubundi muri mu biki? Oya, reka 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 reka. Matsi, muri mu biki bundi? Muri mu biki bundi? Mana yanjye, mana yanjye. Oya, reka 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 reka. Ubundi muri mu biki? Have nkubari. Maze mbavuga. Matsi, matsi, oya, matsi, matsi, wese. Reka ndakureba. Kurwana. Soma nagaye. Mana yanjye. Oya, reka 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 reka. Oya, reka reka reka. Matsi, matsi. Kino muntu. None se baba barapfa kimwe abantu? Ibintu sinumva ukuntu nabiterana. Matsi, unashyize ndende cyende. Ndamukubita. Ari uyu nguyu ariko ararwana n'uyu. Uyu nguyu ariko ararwana n'uyu. Oya, reka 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 reka. Reka reka reka. Nyine arambaza. Yewe. Ubundi muri mu biki mwa? Urambaza. Oya, karambaza. Yesu we. Ureba. Ureba. Yesu we. Ma. None se ubundi muko murapfa iki? Mwambaye akakemurira. Abantu baranshaka he? Yesu we. Yesu we. N'abantu. Oya, reka reka. Genda nawe uri inyana y'imbwa. Genda yeee! Kamerama baranyishe umunyamakuru. Baranyishe umunyamakuru. Arwana ngo Yesu we. mwice. Baranyishe inkuru irangira. Inkuru irarangiye. Ubundi muri mu kimwana. Mama wambara ukandi. Ibi ni ibiki? Nyine nyiza. Mati. Nyine wanyijishe Nyabaki. Nyine nyiza ya makangu. Ikibazo nyabaki. Tureba. Ubundi abanza ikibanza muri iki. Banza ureke. Ndakura. Wababyeyi bakanga. Ndakura. Oya, nitwara ni wowe muzi, ni wowe. Ni wowe rwanda. Mwagenza gute mwabana? Uyu bamuze kumujyana. Nyine reka kumubekera. Reka nyine tubanze tuganire. Ntabwo nshaka Banza kumubona yambaye muhumeke. gutya. Nyine Banza muhumeke. Kumubona yambaye gutya. Banza muhumeke. dore ukuntu Ibi ni makumubekera. ibiki yambaye? Yesu. Mana yanjye. Mana Ibi ni ibiki? Kamera. Ibi ni ibiki bya ni ibiki? Ibi ni ibiki? Mana yanjye. Umva se. Ibi bintu byo sinzi ko nabisohotse. Ubundi wavuye mu Ubundi nzira. wewe reka tubanze tuganire. Reka tubanze tuganire. Oya reka. Mana yanjye. Mati. Ubundi mumureke. Nyine umva se. Mwamuretse. Icyo nshaka. Yego. Njye icyo nshaka ni umutuzo. Nyine Reka tubanze tuganire gatoya. Reka tubanze tuganire gatoya. Nyine nshaka umutuzo. Sibyo? Umucuzi nyabaki rero se. Njye nshaka umutuzo. Ndabinginze. Nzana abacakambiye bani bro. Yego. Ibyo ntabwo mbishaka njyewe byo kwiriza ariko Mani ukeneye reba ngo ukuntu bamuroge. bancurisha Ukeneye ngo bamuroge. Uzongera gutwara meki puridansi. Yesu we. Ibi ni ibiki? Reba Reba reba. Yesu we. Yesu we. Yay! Kamerama. Eto. Eto. Ngwino agatsindwa. Yesu we. Ibi bintu kuko ndabiterana gute? Kamera barakwishe. Reka. Haguruka. Yesu we. Birangira wakigura. Wanyujije izi maka. Mana yanjye. Ese ndaterana nde ndareka nde mwana. Utajya mu bagore. Oya nimureke nimureke. Ndabyanse. Haguruka. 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 Reka tubanze tuganire. Ntabyo guhaguruka. Mumfashe ariko. Mumfashe. Oya haguruka ibiki? Mana yanjye. Niba wijyanye mu bagore bakamuroga. Hari inkuru ntazosubira gukora mu buzima. Hari inkuru ntazosubira gukora. Inkuru z'abantu ariko ntazosubira kuzikora mu buzima bwanjye. Nshaka iki se wundi? Reka tubanze tuganire ubundi. Mwa bantu mwe. Kuki mutumva? Kuki mutumva? Wicara. Mubanze mwicare gatoya tubanze duhumeke. Mubanze muhumeke. Umva urebe ukuntu bangize sibyo? Ubundi iyo ntambara yona yabaki. Mwambabariye wababye bakanzeka. Uyu mugore uramwibagiwe ko ugenda uturanye. Uramwibagiwe ko Ndakize uyu nguyu akagwana. Uyu mugore Nakize uyu nguyu akagwana. Inkuru irangire ngaje nitahire. Hamagara Hari inkuru ntazosubira gukora. Urebe ukuntu banyanduje. Hamagara kariya Nta n'isoni njyewe ujya kubaza umugore wawe. Umwe nicare ngaha, icara ngaha nkwereke. Abandi batandukanye. Ndicara ngaha, icara ngaha nawe. Niwicara. Niwicara, icara. Icara nawe. Icara je ndicara hagati yanyu. Nta munsi kurwana. Icara ngaha. Icara ngaha ubundi tuganire. Nyine nasoje sibyo? Muzi tubanze tuganire. Mwana We ntagiye umuntu arenga ngaha aze ngaha, ntagiye n'undi aze ngaha n'undi aze ngaha. Tuze tuganire. Ubundi ufite ikibazo nyabaki. Mani ubundi Dide nakabaye nawe nshuta bino bintu byose ni Yego, wowe. yego. Umpamagarira ibici nk'izi ngizi ijya ubona ndi mugenzi w'abangaba. Mana yanjye. Ndi mugenzi w'abangaba. Ese muko, we ko wambwiye ngo ndaguhuze n'uyu mukobwa, ukaba utanga ibintu byo kuza byo kurwana. Mugenzi Ubundi urarwana kugira ngo bikumare Mani iki? birambabaje. Ino ndayitangira ivuga ati ngo narirataga. Mana yanjye. Ese ubwo ngubwo je nzabigenza gute mwa bantu mwe? Uzabigenza ute ubundi Dide ubundi wekere kuwana kugaragura aha ngaha. Ese ubundi murampora iki? Baragora iki jya wamamagaranye abangaba urabona ndi mugenzi wawe. Yesu we. Wamamagaye kuza guhura n'izi mbogo. Ntabwo naguhamagaye. Nawe ni wowe itagira hirare yabuze umugabo igenda iroga abagabo b'abandi. Uzaba umurozi uba indaya wowe ubwo ngubwo amaherezo yawe ni ayahe? Wowe ngaho wowe ufite umugabo dore umugabo. Yeee! Umva cyakoze reka nkubwire. Nutamuvura ngo akire si uba mu gipangu cyacu nzagukorera ibirenze ibyo wamukoreye. We nzakwambika amashusho. Ubundi matsi uyu nguyu ni muntu ki kuri wewe? Oya, uyu ni umugore wanjye sibyo? Ni umugore wanjye. Yego. Ariko reka kumvugira amasibyo ntabwo byabaho. Yesu we, Yesu we. Oya reka matsi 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 matsi. Ubundi mufite ikibazo nyabaki. Mufite ikibazo nyabaki. Ubundi mwatuje tukaganira. Kande se ubundi. Yanjye. Kamera dutahe. Kamera dutahe hari inkuru. Mama ntimukampamagare ngo nze ngo nda. Yesu we. Nasi uyu mudamu yampamagaye. Nyine tuzanye tugende tuganira. Matsi banze umbwire uyu muntu uyu wewe ni muntu ki kuri wewe? Uyu nguyu ni umuturanyi wacu. Gature mu mwobo w'imere. Uzi ko nazi gucaniraho wowe? Nazi gucanira zikakwakiraho. Ubundi kuba ushaka kurwana muri hagarara ngaha. Reba Wakavanye nk'ubu, wazanye imyenda yawe imeze neza, uratashe yanduye ku mpamvu zawe. Ntacyo Ko mukagira amahane. Uyu nguyu ni Ese Matsi, wenda kugira ngo ese Matsi, Mbabwire. ubutinganyi wenda bukwiye kuki Matsi, hari ibintu tugomba guca mwino. Reka nkubwire, siyo? Tuza twubahane, twubahane. Nazikwakirizaho zikakwakira. Si ngibyo ibyo Tuza, nakubwiraga, tuza, tutaraje tuza, uko tuza, kwishongoraho. tugendane, siyo? Za. Ndebera ukuntu yamukiye. Wamuretse, wamuretse. Ariko ubundi wakucaje Ntangira kumenya. Nyine tuza. ubundi mada umufata nk'iki uyu nguyu? Uyu ni umuturanyi. Abandi bo mu gipangu bavuga ko ari umurozi, arara nijoro acuragura, bakavuga bagira ngo barabeshya. Ndaje kubereka gucuragura kwanjye aho biri. Turacuragura. Ndaje kubikwereka wowe. Kaneranyije n'umugore wanjye. Ndabikwereka. Ceceka nani tugera mu rugo kurema ibyo byayo. Kakuremo bese kwicwa n'uburoro bw'imbata. Nkuramo iki, mada? Utanshingaho, uzi nijoro ari amafaranga nigize nkorera, uzi ko nta n'umugabo nigize mbona none urimo. Matsi, hari ibintu tutashaka kumva mu buzima bwanyu, hari ibintu biba byaturambiye. Ese nk'ibi ngibi uravuga ko ibi ngibi birambwira ko ibintu biri burangire gute? Ibi bintu rero ni amayobera mutagatifu. Njye icyo nakubwiye, sinshaka ko sindamura ubundi n'abakobwa, sibyo? Urabizi nimaka ngo umuturanyi ntabwo mba nyikeneye no kureba mu maso yanjye, sibyo? Bitewe na mosiyo zanjye, sibyo? Nanjye izo nakahugu ngiye kumuzana ko tukaganira, nkagasundira, nkagaka inyuma. None nawe urampamagaye. Mana yanjye. Umva se. Abasenga nimusenge, mukomeze musenge. Reba ta. Mukomeze musenge kabisa. Gatsindwe iyo ni Winkuraho. Matsi, nawe ndagenda ndagukubise. Umva we, nakubwiye ngo uteye neza, umeze neza, ufite nk'amaso wowe. Ubwo se uyu Nawe uri keza do, ufite Ese ubu ngubu koko abapfuye bazize iki? Umva se. Mana, tugatsindwa, gatsindwa, uri kurazana ibiki, Matsi? Nyine nagira ngo usunde. Ni jewe? Nagira ngo unamusunde, dusunda yego nyine wowe. We. Wese sone mwiza, umeze neza bebe, umva. Hamagara ibobo mwana. Yesu we. Hamagara ingegera mwana. Sirarangiye. Hamagara ingegera Abasenga nimusenge. Ufite nyashi nziza. Matsi, ndagukubita, icara ngaho. Ufite bwa nyashi. Icara ngaho. Sha, ufite nyashi, uroroshye, uroroshye cyane. Mana yanjye. Reka nkubwire, umva se, dore ikintu nanze. Ndabyira amapedi yose ari ige, ari kayusi. Abantu bihorera, abo bantu bamwe ni abakirisu, abamwe barashize, mwihorera abo bantu. Ese ni umurokore, sibyo? Yego. Uriya ni Ese pasiteri. wabizana mu bindi- Nyine ni pasiteri. muri rusange diro. Pasiteri se, oya, uriya ni pasiteri. Ese Ariko ubwo icyo ni nababwira ngo icyo umuntu nsigaye nkunda mu buzima bwanjye ni ige. Yigo mupfaniye. Ige se, ige ni umutinganyi mugenzi wanjye. Hamba namukunda, muza no Ako ubundi umuntu mutari kumwe ntuzi ibyo yiberemo, ntuzi ko uno munsi yarayakijijwe, ntuzi ngo Oya, uramubwira ngo uriya yarakijijwe, ndanabyemera pe. Reka tubanze dukemure kino kibazo. Yego, Reka tubanze dukemure. yaranansengeye. Ubundi ibyo ngibyo nta mwubu birakureba, aho bibereye Imana bagubwe neza gusa. Cyane. Bagubwe neza, Imana ibahe kubohereza baronke. Ntabwo ari bose. Yesu we. Ntabwo ari bose, ni umwe wundi wakijijwe, ni umwe. None se ubundi kayo ubundi buni kwanyimutse kayo, kandi ubu yarabaye umukozi Ubu w'Imana. yitwa Ubundi Pastor mada Kayose. mada ko watuje ibibazo byakemutse. Ngiye byandenze ubu ngubu ni ugusenga. Okay, niwitahire rero, niwitahire, madama aragusanga mu rugo. Itahire. Wagiye kwihambira kuri Itahire, reka nta ntambara nkeneye mwuno mwanya. Mada, itahire nawe. Ubundi si uko wari wabuze, reka Oya, mbanze itahire, mubaze, itahire, nta reka magambo mbanze nkeneye. mubaze, reka mbanze mubaze. Wagiye kwihambira kuri uyu mugabo w'umutinganyi, nako si n'umugabo, ni akaga. Kagaburira imbwa. Matsi, reka tubanze tumve. Ngenda akagaba kase. Wari wabuze. Ndara mu maguru ya papa we. Twabyaranye se wambeshu. Mwarabyaranye, uyu mutinganyi mwarabyaranye, ubwo yaraje Gatingane na bene wanjye, ubwo kubyekana. ndagutinga wowe, ahubwo ndatingana nawe. Umutinganyi arabyara. Ntabwo ndatingana nawe. Kandi waramuzi. Imbwa inyagasozi. Mbese ntabwo mayibobo. Mani wava nyizitadundamo hano nyine, mumvane mu maso. Mbuze icyo Wamubonye? ngiye birangiye. Wari wabuze umugabo. Wanyubahuka mukuna mu maso yanjye. Wari wabuze umugabo do ngaho. Ese ubundi barapfa iki? Igendere, igendere, niwitahire, niwitahire. Oya, reka, reka, reka. Mana yanjye, mana yanjye, mana yanjye, niwitahire, niwitahire, niwitahire mwese, nimutahe. Sireba ibintu nkoreye. Ibeshye, Sireba ibintu nkoreye. ibeshye, Sireba ibintu nkoreye. ibeshye, ibeshye. Sureba. Oya, reka, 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 reka. Matsi, nimureke. Mva imbere nawe. Mva imbere. Ibyo Sinkunda ziri iki koko mwa bantu mwe? Ubu ngunda ziri iki koko? Hari ibingibi ugiye kunkorera wowe. Wowe, ibi ngibi icyo uba unkoreye, Mana. Mwa bantu mwe. Binambabaje. Ntimukaze mumpamagara ngo mpuze bano bantu cyangwa ngo mwongo makine bo muhora nabo. Bitewe n'iki, bro? Ndakubatse. Bitewe n'iki? Ubona bino bintu bizakugeza he? Ubona biri wowe ari uyu mwanzuro, uri uyu mwanzuro biza Nkubwire, sibyo? Nanzi ko ari umuhungu ugiye kumuzana, none umujana sinamakara. Reka, reka tube tuganire. Uramaze gusengerwa mu buzima bwawe? Urabizi ko ibintu bitemewe. Nsengerwa nawe. Urabizi ko ibintu bitemewe. Nta muntu mbyigisha, sibyo? Nta n'uwo ngo azabijyemo. Buri muntu na mosize, kandi buri muntu na santima z'umubiri we, sibyo? Kandi ikindi cya n'undi munsi nazazikwakirizaho bikakubabaza. Ubundi bazavuze ati imyaka ugomba ubundi uzi ko ukwiye no gufunga, ubundi bakaza guhezayo mu We wagiye bakaguhezayo barameze. Hari umuntu nishe, kariya nasambanyije ku gahato, kari njye barongora, ninjye babikorera. Feriyeri nakubye baraziturikije cyane ukura nambaye pampa. Umva hari umugabo unyikondeje ubundi amuha amafaranga, ubu nsigaye nywa ibinini we. Urumva ugabanye ibyubyure kuko naze kwakiriza. Abapfuye barihuse pe. Bazima barapfa abantu Reba. Yesu we. Cameraman, jewe icyo nanjye gukora kirarangiye. Nta Imana ngize nuko batamuntu n'umwe yishuye undi, amahoro atashe. Reka ce nitahire. Ubwo hari ubuzima je ntagomba kwinjiramo, ubuzima je ntimukabumpamagariremwo. Siporo nzazirangiza ryari? Kamera, ntuzi kamera, ntuze. Ntuzijyana n'izo urazijyana, ndekere ibyana none. Ndekere ibyanjye, ndekere ibyanjye. Ndagukubita, ndagukubita. Ndagukubita, ndekere ibyanjye, mpereza perezidansi zanjye. Uragira ngo nzarware? Kamera, nkubita umuntu. Uragira nzarware? Reka mbanze nyamba nyabantu mwe munshigikire, ngira mbanze nce ikintu cyitwa ubutinganyi, njyanda gice. Munamfashe ntabwo no kurega muzavuga ati nije namuhohoteye. Kamera, kuraho kamera, ubundi ijya nikorera akantu. Nibayikureho nkwereke.